Bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi bo mu murenge wa Bigogwe mu karere ka Nyabihu batugwe mu mudugudu wa Rega n'uwa Kagano basubiza amaso inyuma bakavuga ko babagaho batarubakirwa amacumbi. Haremerewe nabi cyane, hagira icumbi, hagira honda, mbese byose nta kintu nari mfite. Kubera ntagiraga yo kwishyura ikode nayabonaga ngoye. Noneho nka nyirinzu nkodesha akasohora ibintu akabishyira hanze. Ubu bavuga ko amacumbi bubakiwe yatumye bagira umutuzo bakaryama bagasinzira, ihungabana bari bafite rikagabanyuka. Barimo batujwe mu nzu ebyiri muri imwe 2-in-1, bavuga ko bashaje bishimye kandi bakanashimira leta y'u Rwanda yita ku bibazo byabo. Tureba ko turi mu nzu nziza z'amasaziro perezida wacu yaduhaye n'abanyarwanda yatugiriye neza. Imana zo muhimigisha itagabanyije kuko buno dusinzira kubwe, turiho kubwe. Twabayeho nabi ariko yadukijije umubabaro mwinshi. Tunyagirwa, dufite amacumbi meza nk'ay'abandi, turaryama tugasinzira, dufite umutekano mu mutima. Perezida wibuka mu karere ka Nyabihu Samuel Nishimwe avuga ko abahawe amacumbi bavuguriye imibereho kuko kandi ko n'abatayafite n'abafite yashaje ari gushakishwa ibisubizo. Umuntu wubakiwe rwose yahinduye imibereho, yavuye muri iyo nzu ishaje. Hari n'abatarazigiraga bari bacumbikiwe n'abaturanyi babo n'abavandimwe babo, abamaze kubakirwa nibo benshi cyane bari mu mazu meza. Hari abubakiwe aho bari batuye, hari abatujwe mu midugudu y'icyitegererezo, imidugudu yubatswe neza, nubwo hari n'amacumbi ashaje. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Mukandisenga Antoinette avuga ko hakozwe byinshi kandi n'amacumbi atameze neza azakomeza kuvugururwa. Babashe gutuzwa neza, barishimye cyane, ariko n'abafite ayo mazi afite ikibazo. Icyo nabizeza haba twebwe akarere haba n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu, rwose ibyo bintu biri ku mutima kandi biri muri gahunda kugira ngo abafite amazu yangiritse azagenda avugururwa. Kugeza ubu mu karere ka Nyabihu habarurwa inzu zishaje n'izubatswe nabi ku buryo budakomeye zigera ku 178, hakaba n'imiryango 25 y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi itishoboye itarubakirwa amacumbi. Tuyishime Jadofis mu karere ka Nyabihu.